Mama ku murongo wa telefone namaze kwakira Ruben Ngabo ndatekereza anameze neza cyane. Ruben Ngabo waramutse neza? Waramutse neza wasiri. Umeze neza cyane mu karere ka Nyanza? Ndahonda komenda umeze namwe muranyumva neza? Eh ndakumva neza rwose nta kibazo. Okay. Murakoze rero kuduha ikaze ubutuvugana turi mu karere ka Nyanza. Ni hotel harimo kubera umwiherero waba bayobozi ba umuryango wa Rayon Sports ndetse n'abanyamuryango bawo. Ni umwiherero w'imisatu watangiye ku munsi w'ejo saha y'ijoro. Abayobozi, abanyamuryango ndetse n'abafatanyabikorwa ba Rayon Sports bawitabiriye bahagurutse mu mujyi wa Kigali mu masaha y'isaha 10 za nimugoroba mu masaha y'isaha 2 gutyo z'ijoro bari bari hano mu karere ka Nyanza aho ubuyobozi bwa Rayon Sports buhagarariwe na Jean Fidèle Uwayezu bafashe umwanya wo kwanga ijambo ry'ikaze. Jean Fidèle Uwayezu yatanze ijambo ry'ikaze hanyuma asoma bimwe mu biteganyijwe muri uyu mwiherero muri gahunda y'iminsi itatu. Ubwo ni uguhera ku munsi w'ejo kugera ku cyumweru, ubwo ndavuga ku munsi w'ejo hashize kugera ku cyumweru. Hanyuma nyuma yaho abwira abakunzi abanyamuryango b'ama fan club ubwo ni uvuga abanyamuryango ba umuryango wa Rayon Sports ikigenderewe ikigamijwe icyatumye batumiza uyu mwiherero. Ni umwiherero ugamije ahanini gusa sinzobe kubwizanya ukuri hahandi ufite ikigukomanga ku mutima wumva wifuza kubwira ubuyobozi wabona umwanya wo kubikora. Yewe niba ufite ibyo wumva byakosoka mu management y'umuryango by'umwihariko n'ama ekipe ya Rayon Sports abagabo n'abagore bikaba byakosoka biturutse ku gitekerezo cyawe. Ni aho ahanini ni ibyo ngibyo byabaye ku munsi w'ejo. Yewe kuko ari n'umwiherero wanitabiriwe n'ubuyobozi bwawe ibikorwa mukuru wa Rayon Sports ndetse na ukaba n'umufatanyabikorwa w'ikiganiro cyacu biranyorohera cyane kubigarukaho. Emmanuel Directeur Commercial ubwo ni umuyobozi ushinzwe ubucuruzi mu ruganda rwa Skol nawe yari ari aho mugoroba hanyuma yafashe ijambo abwira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ko imyaka icumi iruzuye ikipe ya Rayon Sports ikorana n'uruganda rwa Skol hanyuma kandi akaba yishimira cyane uburyo ikipe ya Rayon Sports yafashije cyane uru ruganda gukura mu myaka icumi ishize. Rwari uruganda ruto, rwari uruganda ruproduisa byo kunywa bike ariko mu bufatanye mu mikoranire ya Rayon Sports n'uru ruganda ubu ngubu ni uruganda runini, uruganda rwagutse ruri muzenga produit nyinshi izisembuye n'izidasembuye zikora products nyinshi zikora quantité nini zimwe mu nziza kurusha izindi muri East Africa muri rusange. Ubwo ni hari ku munsi w'ejo hanyuma uyu munsi mu gitondo nibwo navuga ko nyirizina umwiherero watangiye. Ubwo mbere y'uko ngira ikindi icyo ari cyo cyose nkora wasiri wanyemerera nkakusubiriramo akunshyira ku mayange kuri bimwe mu biteganyijwe muri uyu mwiherero abareyo bakutega biteganyijwe muri uyu mwiherero urimo kubera hano mu karere ka Nyanza niba mukunze. Take your time bro. Okay. Uyu mwiherero ubwo nari ngarutse kuri gahunda yo ku munsi w'ejo. Uyu munsi mu gitondo ku isaha y'isaha 12 za mu gitondo hano mu mujyi wa Nyanza niho aba bantu 56 bitabiriye umwiherero barimo 51 bavuye muri Rayon Sports. Ubwo ni ukuvuga abayobozi b'ama fan club, abakozi ba Rayon Sports ndetse na bamwe mu muryango watumiye baturutse muri Rayon Sports n'abandi 5 baturutse mu ruganda rwa Skol bari bahagurutse bagiye mu myitozo ngororamubiri ni ka cross ko gukora ibirometero 3 nibyo twirukanse duhaguruka hano mu mujyi wa Nyanza twerekeza ku kiyaga cya Nyamagana no kugaruka. Ibirometero 3 bimaze kurangira hatanzwe akanya ko kujya kwitegura noneho gutangira umwiherero no gufata amafunguro ya mu gitondo breakfast. Ibyo byose byakozwe ku gihe hanyuma ku isaha y'isaha 2:20 nibwo hatangijwe ibiganiro. Ibi biganiro mbere ya byose habanje icyahereweho no kuganira ni ikiganiro cyatanzwe na Karim Tuyishime ni umuyobozi ushinzwe operations ushinzwe ibikorwa muri Skol. Uyu nguyu akaba yatanze ikiganiro gifite umutwe uvuga ngo uruhare rw'umuyobozi wa fan club mu bikorwa by'umufatanyabikorwa mukuru wa Rayon Sports Skol Proalis. Ubwo icyo kiganiro kikozwe mu buryo bw'ibyiciro bwa mbere habanje gukorwa presentation y'uburyo Rayon Sports yafashije Skol, uburyo Skol yafashije Rayon Sports. Ndaza kujya mu madetaye menshi mu munyihanganire. Ni
ikiganiro kigaragaje buri kimwe buri detaye yari yose ibayifunze rwose ikipe ya Lyon Sport yinjirije uruganda rwa Skol amafaranga menshi niyo mpamvu namwe mubona ko ngo ahantu hose uri mu gihugu ubu ngubu ntiwavuga ko utarabona ibara ry'umuhondo n'umutuku ibyo biri mu cyo bita image na branding kimwe mu byo Lyon Sport ifasha ikipe ifasha uruganda rwa Skol ibi ngibi Lyon Sport yabikoze neza batushimiye cyane hanyuma nabo bagaragaza ibyo baha Lyon Sport ibyo baha Lyon Sport rero hari ibiri mu masezerano hari n'ibitari mu masezerano ibiri mu masezerano ni miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda zitangwa uyu mwaka w'imikino utangiye gusa mu bijyanye n'amasezerano ubu ngubu uko biza kuba bimeze mu mwaka w'imikino ugiye kwinjiramo ikipe ya Rayon Sports irahabwa miliyoni 220 kuko amasezerano y'ubuyobozi bwa Rayon Sports bwanegosiye butangajwe na Jean Pierre Boyezu ateganya ko buri mwaka byibura yiyongeraho miliyoni 20 kugera igihe amasezerano azarangira ubwo ni ukuvuga ngo akushinya n'ibyari miliyoni 200 ubu ni miliyoni 220 hanyuma hakiyongeraho miliyoni 40 zitangwa mu kugurwa kw'ibikoresho kubera ukuntu ujya kubona ukabona Rayon Sports imyenda ya Versailles ifite ibikoresho amatraining ama tracksuit ama balo biriya bikoresho byose bakoresha mu myitozo byose iyo biguze byagenda bikajya muri miliyoni 40 n'ibihumbi 33 gutyo hafi na 4 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo ni biri mu masezerano ko ninza kukubwira andi mafaranga Skol itanga muri Rayon Sports uraza kumirwa bitewe n'uko hari ibindi bikorwa bya Rayon Sports ndetse na bya Skol bireba Rayon Sports bitwara miliyoni 119 iyo wumvise biriya bintu ngo gikundiro promotion tujya tuyamamaza cyane yumvise biriya bintu ngo hari abafana baza guteresha amakashe mu makarine bagatsindira ibihembo bitandukanye birimo n'igihembo gikuru aricyo tike yo guherekeza ikipe mu marushanwa mpuzamahanga cyangwa se yasohokeye igihugu iyo ubonye biriya bintu bya branding biba biri kuri stade iyo ubonye ziriya truck cyangwa se ari amakamyo acuruza ibyo kuba bya Skol aba ari kuri stade biriya bintu byose biriya bikorwa byose bireba Rayon Sports ariko ari bya Skol bitwara miliyoni 119 hanyuma uruganda rwa Skol rwateye inkunga Rayon Sports mbere yuko zitangira miliyoni 96 mu bagabo ndetse na miliyoni 22 mu bagore kugira ngo bakorwe rekwiti ayo mafaranga ntabwo aba ari muri ya yandi twavuze miliyoni 200 zitangwa na Skol nka sponsorship yo gutangira sezo ayo ni amafaranga atari mu masezerano ariko Skol itanga kugira ngo yubake ikipe ikomeye hanyuma ikipe ya Rayon Sports yatewe inkunga kandi na Skol muri uyu mwaka w'imikino miliyoni 47 zaguzwe amatike y'indege yaherekeje ikipe ya Rayon Sports gukina imikino mpuzamahanga ni muri cya gihe twajyaga muri Libya hanyuma ama bonuses cyangwa se za prime zatanzwe ku bikombe Rayon Sports yegukanye n'imikino Rayon Sports yatsinze ziturutse muri Skol hari na za prime bonuses zatanzwe mu cyiciro cy'abagabo ikipe ya Rayon Sports yahawe na Skol miliyoni 36 no mu cyiciro cy'abagore nayo ngayo n'ubundi miliyoni 36 aba yarahawe abakinnyi n'abatoza mu bihe bitandukanye aho urumva niba ari kuri Super Coupe niba ari igikombe cya INIT niba ari ugutsinda bamwe mu bakeba bakomeye ibi byose biba byaragiye bisohoka ni ukuvuga ngo umwaka w'imikino dusoje uruganda rwa Skol rwateye inkunga Rayon Sports mu bufatanyabikorwa bwiza bakorana miliyoni 594 zasutse kuri konti za Skol zerekeza mu bikorwa bya Rayon Sports ni ibintu byo kwishimira cyane uyu ni umufatanyabikorwa w'imena muri iyo presentation rero hakurikiyeho kurebera hamwe ngo okay noneho ko Skol iteri inkunga Rayon Sports kandi neza niki noneho abanyamuryango ba Rayon Sports bakora ubwo ni abayobozi b'amafan club kugira ngo bashishikarize abafana ba Rayon Sports kunywa Skol nk'ibinyobwa byabo bwite by'umwihariko Skol baga kuko niwe umufatanyabikorwa officiel ubu Skol yatanze no kuri jersey za Rayon Sports umwaka utaza bariho Skol laga ubwo naho ngaho bigeze mu kanya ndaje nkubwira ibindi bikorwa biri bugende bikurikirana biri bugende bikurikiraho ariko mbere y'uko nkomeza wasiri ahangaha ndi kumwe n'umwe mu banyamuryango ba Rayon Sports abayobozi bariye uyu mwiherero ndagira ngo tuganireho gatoya inota umwe ibiri kugira ngo murekure asubire mu nama n'ubundi nari nasohotseho gatoya mbere na mbere aratangira mwiriwe Basiri mwaramutse mwaramutse neza mwaramutse neza ya nitwa Nshimye Christe mba muri Gikundiro Forever umwiherero hano ni mwiza turi kuganira ku byateza ikipe imbere cyane cyane dufashijwemo na Skol umuterankunga mukuru cyane ndumva ngo baramaze kubivuga ku bijyanye na Skol raga ugiye kuba official partner wa next season
turi kurebera nge ngo ikipe ikomeye itsinda itumanya muryango ba Rayon Sports bishima niyihe yakurwa gute donc ikipe yatsinze score ragizamwebwa na score na ibyungukiremo ni win win situation ni partnership ntabwo ari kuvuga ngo umuntu umwe ni utanga undi ntacyo abona niyo mpamvu abanyamuryango ba Rayon Sports bashishikarizwa gukonsoma produits za score nayo ikabona amafaranga azatuma twubaka ikipe ikomeye tukajya mu ruhando rw'amakipe akomeye hahandi abafana bazishima kuko bikagaragara ku kibuga bakishima bakanakonsoma koko. Okay, Augusta, reka ngo profite noneho iyi side ya score tuyisobanuye ibintu byinshi abantu basa nk'abasobanukiwe. Wowe uhaguruka mu mujyi wa Kigali uje muri uyu mwiherero, hari ibitekerezo wari ufite mu mutwe, hari ibyo wifuzaga kubwira ubuyobozi bwawe, inyunganizi, ibyifuzo, ibibazo, n'iki wazanye ku meza muri uyu mwiherero? Umwiherero ikintu wazanye ku meza cya mbere ni ukwereka ubuyobozi bw'ikipe yacu igikenewe kugira ngo ikipe ibe yakomeza. Mu by'ukuri ikipe ni ikintu kinini igira ubuyobozi ariko ikagira na tekiniko ibera mu kibuga. Inyunganizi yanjye ya mbere ni ukureba ngo hakorwa iki kugira ngo ku kibuga bigende neza, ko muri iyi minsi nicyo kibazo tuvuga gihari ariko nacyo kidakabije kuba ikipe yarabaye ya kabiri ntabwo ari bibi cyane. Umwanya wa gatatu mu gikombe cy'amahoro nawo si mubi cyane, ariko dukeneye kuzamura urukiramende tukarenga ibyo ngibyo. Ibyo rero tuzabifashwamo n'abashoboye tekinikoma mu kibuga. Bivuga ngo perezida wacu Wise Jean Fidèle akeneye abamufasha tekinike. Lokiri Thomas twabaye ngo haje abakinnyi basoboye, ushobora kwita ku bakinnyi akabaganiriza bakumva ibikenewe, bakumva ko Rayon Sports ari brand ikomeye, ari ikipe igomba gutsinda n'imakipe. Banatsindwa bibaho, ariko tukovuga nk'abafana ngo hakoze ibyashobokaga byose, we are satisfied. Ubwo n'uwambwe inyunganizi yanjye no gushaka director technique ugomba kujya muri rokitoma z'abakinnyi bashoboye beza bakiri bato bazatugeza ku bintu bikomeye mu gihe kiri imbere. Umwe nka Gikundiro Forever uhagarariye uri umuyobozi wungirije wayo, ni iki mushima, ni iki munenga ubuyobozi muri uyu mwaka w'imikino dusoje? Njye mu by'ukuri ibyishimo byo gushima ubuyobozi bwakoze byashobokaga kugira ngo tubone ibyishimo, ariko hari ibitaragenze neza cyane cyane ku byatubayeho nko mu gihe cya Mercato, aho twabuze abakinnyi bari bakomeye bagombaga kudutwara ngo tubone ibyo byishimo. Kuba batarahari ntabwo nabishyira ku buyobozi, ahubwo ni situation natwe twisanzemo tutagishoboye kugura abakinnyi beza. Mu gihe gito dusigaranye tukagura abakinnyi batari bashoboye, nkeka ko hajeho yenda kwibeshya bitewe n'igihe, ariko nkeka ko iyo haboneka igihe gihagije hashobora kurambagizwa neza. Umureba nkaho Gerard Kuntu yagiye, Rwatubyaye uko yagiye, nyuma Ruvumbu n'ibindi, twari twizeye Yusefu ariko dusanga Yusefu wa kera atari we w'ubu. Bibya bibaho umukinnyi hari igihe aba yari mwiza akagira ibihe bibi, niburayi turabibona. Gusa ubu ngubu nkeka ko iyo abantu bafashe igihe bagategura bakajyanamo bakagirana inama ibikorwa byiza biboneka. Augustin, urakoze cyane. Urakoze Ngabo. Tugiye kwakira umuyobozi wa fan club wundi kugira ngo tugende tuganira, turagenda twinteractinga n'abantu benshi aha ngaha batandukanye. Nari nateguye kuganira n'abayobozi b'ama fan club nka babiri imbere yuko njya mu CD sessions, turagenda tuganira mu bintu birimo kubera aha mu karere ka Nyanza. Hanyuma rero tugiye kwakira umuyobozi wundi yitwa Vivence Kabagema, ni umuyobozi wa Gikundiro Senior. Vivence, uraho neza? Uraho. Vivence, kubera iki waje hano? Murakoze cyane Ngabo. Ikintu cya mbere cyatumye tuba ngaha ni ukugira ngo tugure bwa bumwe bw'abanyamuryango ba Rayon Sports. Muri sessions ziteganyijwe ku munsi w'ejo ubuyobozi bwazi basomeye bababwira ibiteganyijwe. Mu gitondo twazindukiye ku ruhare rw'ubuyobozi bw'ama fan club ku bijyanye no guteza imbere uruganda, nyuma y'uko uruganda rwa Skol rudupresentiye umushinga ugaragaza uburyo bashora amafaranga menshi kandi bakeneye uburyo agaruka, yewe namwe mukeneye ko bayongera bitewe n'uko ekipe igomba kwiyubaka bihenze. Nyuma yaho haza kuba n'ibindi biganiro, kubaka ikipe itsinda mwifuza. Ni iki wazanye ku meza? Ni iki wumva wifuza kubwira ubuyobozi uyu munsi? Ubuyobozi bwacu uyu munsi twabanza kubushimira d'abord aho sezo irangiye tugeze, kuko nubwo harimo bamwe bakritika bavuga ko twatagize sezo nziza, ntabwo twese tubyumva kimwe.
kuko Rayon Sports turebe achievement yagezeho ndetse ifatanyije n'umufatanyikorwa wa Fisco tunashimira cyane kuko mu mbonera hamwe batwereze uburyo tubanye nabo twabonye abafana benshi bamaze iminsi ibyo nta nubwo bari bazi exactement icyo Sports idufasha batazi nyuma ya contract duhabwa iki ese icyo duhabwa tukivana muwe gusaba twagize n'igihe cyiza cyane cyo kuganira ndetse abafani leba batandukanye nk'iyacu gikundiro senior twagize igihe cyo kubanza kuganira ngo turebe tuzanye iki muri umwiherero tuje gusaba iki ese turifuza kuguma aho twari turi turifuza kugera kuri hashoboka ibyifuzo byawe bitandukanye ni nayo mpamvu turi aha ngaha twagize igihe cyo kuganira butandukanye hanyuma turebere hamwe noneho biragenda bite ese turagana hehe hari ushobora kuvuga ati mwazanywe mu karere ka Nyanza n'ubuyobozi bwa Rayon Sports kugira ngo bubasabe ko muzongera kubatora mu kwezi kwa 10 harushobora kuvuga ati ikipe itatwaye ibikombe ubuyobozi wabukwiriye kuvaho nta kindi kintu tukwiye kumva ariko mwe ndabona murimo mutega amatwi ndabona murimo haryo murimo muhuza n'ubuyobozi bwa Rayon Sports kubera iki ngabo reka maze nkubwire yuko ntabwo kwaza banga no kujya gutange amajwi cyangwa kongera gutora oya icyo dushaka n'ubuyobozi bwiza ubuyobozi bufite umucyo ubuyobozi butugaragariza intumbero nziza kugeza uyu munsi turashimira ubuyobozi aho tugeze ndetse n'ibyakozwe nubwo tutaragira aho twifuza ubuyobozi bufite target nini cyane bufite aho twari turi naho twageze uyu munsi byo kurebera muri angle yo kuvuga ngo ntabwo twatwe igikombe kuko uretse umuntu akubwira igikombe mu bagabo ndabamisha yuko mu bagore twatwaye igikombe bikirwa mu gihugu cyose iyo yagumye kuba achievement ikomeye cyane twe dukurebera Rayon Sports muri angle ya ekipe y'abagabo gusa turebe ibikorwa bya Rayon Sports bigeze turebe intumbero dufite ndetse tunateganyirize umwaka utaha kuko pa komite ikomeye izategura Rayon Sports kugeza igihe cyiza cyane reka dusubire inyuma mu mateka ubien tunarebe au niveau international nta ekipe itagira crise isi yo crise yivamo uyu munsi turamutse dukoze ikigera twabatuti Rayon Sports saison passée byagendekeye bite ntabwo twemera ngo yuko twagize igihe ibihe bibi gusa twese n'ibihe byiza kurangiza ku mwanya wa kabiri muri championnat mu makipe 16 kurangiza ku mwanya wa gatatu mu gikombe cy'amahoro ntabwo ari achievement ndetse n'ukanine n'umuyobozi yuko mu bagore ibikombe bikirwa mu gihugu byose byabaye bya Rayon Sports nta achievement twagombye kwishimira icyanyuma usaba ubuyobozi aka kanya niba ubuyobozi bwa Rayon Sports bukumva niki wasaba ubuyobozi ikintu nagusaba ni gushyire ingufu mu gushaka ikipe ikomeye kugeza uyu munsi byagaragaye yuko iyi sezo ishize twagiye duhura n'ibibazo bimwe na bimwe tudashoboraga kwifita nk'abantu ntabwo tujya mu mateka ngo tubisubiremo cyane mais du moins twemere yuko twagize intege nkeya muri recrutement icyo twifuza gikomeye cyane ni icy'uko habaho komite de recrutement y'abantu bamenyereye umupira kuko ko gushaka nk'udute tekinike umuntu uzwi ndetse ukomeye ufite tuzi umunsi amakampani y'abascout akomeye kuki atabanza kubaho ikintu cyo gukora recrutement iryoshye kuko iyo sport itsinda ibintu byose bigenda neza dukeneye ambiance ikomeye kuri stade dukeneye bwamwe bw'abareyo twese turi gukorera hamwe bigusaba abantu benshi ba Rayon Sports bayikunda ariko bari hirya izo ngufu nizigaruke twongeye dushyire hamwe dufatanyiriza umugozi mu kubaka ekipe yacu nzima kandi itsinda Ivens urakoze cyane naguha umwanya ugasubira mu nama rwose ugakomeza ugatanga ibitekerezo bikenewe hari n'ibindi bikenewe abantu bavuga ako kantu kitwa ngo kugura abakinnyi n'akantu katarimo kamara n'iminota 5 kakagarutsweho umuntu arimo aratanga igitekerezo agaruka ku cyitwa kugura abakinnyi kugura abakinnyi wabitandukanya n'amafaranga amafaranga nabyo bigomba kugira mu murongo bigomba kugira uburyo bita ku murongo amafaranga abakora bagomba guspendingwa niba sikoro yateye inkunga Rayon Sports ya miliyoni 90 na mu bagabo mu bagore atari mu masezerano kugira ngo agurwe abakinnyi ariko iyo igikombe cyabuze hari igihe umuntu ahita avuga ati abakinnyi bose bari babi which is not really right ariko noneho niki cyakorwa kugira ngo haboneke amafaranga yo kugura abakinnyi beza bo ku rwego rwo hejuru bitari bya bibi byo kugerageza aho ngaho byanze bikunze uratekereza ku kwemplika umufatanyabikorwa hano turi kumwe na directeur commercial wa Skol ari na ufata umwanzuro turi kumwe na brand manager wa Skol Lager abo bombi ni abantu babiri bafata imyanzuro
izo miliyoni 90 na zingahe why not staba na magabiri zitari za management ahubwo za recruitment bityo bitumye negera Karim Tuyishime wayoboye session ya mu gitondo kubijyanye n'urwego umuyobozi wa Fan Club kugira ngo ateze imbere urugafashe uruganda gucuruza kuko birigarura no guteza imbere Lyon Sport mu buryo direct kuko ayo mafaranga bari bugaruke akateza imbere Lyon Sport Karim urahoneza tujimo turaganira ariko mbere yuko tujya kubindi byari byo byose buryo umureye uguteza amatwi umureye uduteza amatwi ari kugati dukeneye abakinyi bakomeye dukeneye amafaranga dukeneye ibyo byose uwakoze presentation kugira ibyo usaba abayobozi ba Fan Club wabasabye mu byukuri ibyo twasabaga ba president ba Fan Club nta kindi no kugira uruhare rukomeye cyane kuba sport nayo yabona amafaranga yo kuza kubagurira abakinyi nta kindi bisaba rero no kubanza gutekereza no kwievaluate tukareba ese bare yo koko bifoto score bagurira abakinnyi ibinyobwa bya score barabinywa kugira ngo score ibone amafaranga uri mureyo aho ari hose mu gihugu wicaye irimo rubisango star nicare yibaza ese nwa izo produits za score ku buryo score yunguka ikabona amafaranga yatugurira abakinnyi naho ngaho twaganiraga naho ruzingi koko byatweretse yuko biramutse ibinyobwa bya score bikonsomwe n'abareyo nkuko bavuga ko ari umubare mwinshi aya mafaranga yaboneka kugura abakinnyi rero icyizere kirahari batanze ibitekerezo abaprezida wa Fan Club bagaragaje uburyo bishobora kuba byakorwamo ibyo uburyo tugiye kureba turebe uburyo batubera abambasada turebe uburyo buri mureyo aho ari hose yakumva yuko kunywa ikinyobwa cya score cyangwa se kunywa product za score kubikoresha ari kimwe mu bintu bishobora kuba byateza imbere Lyon Sport harimo no kubagurira abakinnyi mu buryo bwatumwe abayobozi ba Fan Club benshi mwagaragaje uburyo mushora amafaranga menshi kuri Lyon Sport arenga miliyoni 500 abenshi batekerezaga miliyoni 200 ariko ni kubwikube kabiri burenga kuki mubikora mu byukuri ubufatanye bikorwa dufite na Lyon Sport ni mariage ntago uzigera utumugore mu nzu ngo ugende ngo nuko yananiwe bivuze ngo ntago tuzigera duta Lyon Sport kuko iri gutsimba cyangwa yananiwe ni mariage aho Lyon Sport izajya turi kumwe nayo niba bimeze neza zaba turi kumwe nayo niba bimeze nabi tuzaba tuba turi kumwe nayo impamvu rero dukora ibyo byose ubona dukora tugashyiramo amafaranga menshi arenze ari mu masezerano no kugerageza ngo tuyikure muri no situation irimo muri no myaka ine ishize president Jean Fidèle ari umuyobozi wa Lyon Sport twagerageje kubaka ikintu cy'ubuyobozi buhamye bushaka bwakubaka ekipe y'igihe kirekire niyo mpamvu usanga ko turenze ubushobozi buri muri contract bwa miliyoni 200 tukarenzaho nandi bikagera muri miliyoni 500 icyambere abakinnyi bakeneye kuba baba motive guhabwa ibikombe bya buri kwezi byo tuzakoresha no guhemba umukinnyi w'umwaka ayo ni amafaranga agenda sibyo icya kabiri kinakomeye cyane ekipe isanga muri situation ikeneye amafaranga yo gukoresha igiye bengazi abakinnyi na staff bakeneye itike z'indege Lyon Sport afite se turahiri kigume mu gihugu Sport igomba kuyatanga ikipe ikagiye ibyo ni biri muri konti se zigiye gutangira Lyon Sport ikeneye ubufasha bwo kugira abakinnyi yakongeramo Sport irareba ikagira icyo yakontribua kugira abakinnyi baboneke amafaranga twagaragaje naho ngaho Sport yagiye yashyira ni ibintu bitari muri contrat nago ari inshingano zacu ni za Lyon Sport ariko kuko tugomba kugendana muri uru rugendo turabikora aho amafaranga menshi yagiye asohokeraje wabikomojeho muri presentation uvuga uti turashimira cyane ubuyobozi bwa Lyon Sport buriho bunakora imishinga yatuma ayo mafaranga asohoka ari intambwe za mbere zibanze ubuyobozi bwa Lyon Sport gutera ariko umureye udukurikiranye ubu ngubu uri mu bice bitandukanye by'u Rwanda arimo aratekereza kuri izama tugiye kwinjiramo miliyoni 97 zatanzwe mu mwaka ushize w'imikino kugira ngo ekipi igure abakinnyi ubu ahari umufana hati aho yicaye adukurikiye ashobora kuba atekereza ati mukuriye no gutanga ayisumbuyeho uwo mushinga urahari icyo nakubwira cyo twabikoze ubushize umwaka ushize ari ubuyobozi butweretse umushinga wo kubaka ekipi kandi mu by'ukuri mu kwezi atatu ya mbere ekipe bari batubwiye ko bagiye kubaka barayitweretse twabonye ikipe ishobora gukubita mukeba kubita ibitego 3-0 kimwe mu bintu bitaherukaga nkeka n'umukinnyi atarigera atsinda ibyo bitego Lyon Sport bari bagerageje kubaka ekipe ikomeye n'ubu ngubu rero management ya Lyon Sport ubuyobozi bwa Lyon Sport nibuza bukagaragaza icyerekezo cyo kubaka ekipe ikomeye
hari ingufu nyinshi cyane zishobora kuba zashyirwamo zirenze n'izashyizwemo kugira ngo bubake ikipe ariko ubu icyo dushishikaje kuganiraho na management no kuyereka ntabwo dukeneye ko mwongera kutuza imbere mutwereka kubaka ikipe y'abagabo gusa dukeneye ko mutwereka n'imishinga yo kubaka ikipe y'abagore ekipe y'abagore twashyizeho amafaranga agera kuri miliyoni 20 na zitari muri kontra zo kugura abakinnyi abo twari dukora muri za Kigali n'ahandi byatumye twari ibikombe bibiri bikinirwa muri shampiyona y'abagore bivuze ngo dukeneye projet zombi kumeza iy'abagabo n'iy'abagore tuganira ariko mutwereka izi projet aho ziri kwerekeza nuba amahirwe menshi cyane arahari kuri icyo gikorwa cyabaho baramutse batweretse umushinga nkuko bari babutweretse ubushize kari mureka tumushimire twifurize gukomeza kugira umwiherero mwiza ugerageje kutuganiriza kuri background y'ibyaraye bibaye ibyo mubyukemo hanyuma tubwire hasigaye iki uyu munsi gisigaye kuganirwaho ni igiki ese ku munsi weje ho muzaganira kuki urakoze ubu ngubu mu kanya muri iyo minota uvuze uraza gusohotse muri studio uraza kuba tugiye muri pause iyi lunch time iza kumara isaha imwe hagati ya saa sita na saa saba hanyuma saa saba kugera saa saba n'igice hari presentation y'ibikorwa na Maitre Hiller Maitre Hiller afite presentation ivuga ngo igisobanuro cya fan club intego n'inshingano byazo uyu Maitre Hiller ni ibuka ni wa munyamategeko wari uri muri komite y'inzibacyuho yavanye Rayon Sport ku muhanda ariko ariko nabyita bashyiraho komite bashyiraho statut nshyashya ya komite y'inzibacyuho yari yobowe na Murenzi Abdallah mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri uyu Maitre Hiller niwe wari umunyamategeko wayo uyu nguyu araza gusobanura neza ngo fan club yitwa umunyamuryango wa Rayon Sport nibyo ariko inshingano zayo ni izihe zigarukirahe muri Rayon Sport Maitre Hiller afite iyo presentation aza gukora mu gihe kingana n'iminota 30 hanyuma saa saba n'igice kugera saa munani haraza kuba ikiganiro kiri butangwe na Adrien ni umuyobozi w'imiyoborere n'umukozi wa Rayon Sport ushinzwe imiyoborere ndetse n'umutungo ni directeur wa administration na finance Adrien aza gutanga ikiganiro kivuga ngo uruhare rwa za fan club mu buzima bw'umuryango wa Rayon Sport ahangaha si ubwo abantu baze kubyumva no kubitandukanya neza hari igisobanuro intego n'inshingano biri butangwe na Maitre Hiller hanyuma uruhare ahongaho hazamo n'amafaranga ahongaho niho Andrew Nadri yatangira kubwira ati hinjiye ibi byakoreshejwe gutya fan club zikwiriye kwishyiraho intego yo kwinjiza ibi kuko ubushize hari habonetse ibi nawe urabyumva Adrien yumvise izina Adrien ububiswe n'amafaranga ari hafi aho ngaho ni ibintu bigenda birajyana cyane hanyuma haraza ku isaha y'isaha munani haraza kuba open discussions ziri buze kuyoborwa nanjye ubwanjye ubwo nanjye nigarutseho ziri buze kuyoborwa nanjye ubwanjye Ruben Ngabo ni open discussions zifite umutwe uvuga ngo imbogamizi za fan club n'ingaruka zazo ku muryango wa Rayon Sport kuko hari igihe fan club abantu bazinenga cyangwa bazireba ko zitubahiriza inshingano ariko usanga hari imbogamizi izo mbogamizi zavaho gute ingaruka zazo ni izihe hagati ya saa munani na saa cyenda n'igice haraza kuba ikiganiro kiri buyoborwe na Adrien ndetse na Axela Benikana berekana uburyo umwaka w'imikino 2023-2024 wagenze n'uko imyiteguro imeze muri 2024-2025 ahangaha niho abayobozi b'amafan club benshi bategerezanyije amatsiko kumva ngo ekipe iratuzanira nde isoko iraza kujya yibye ibyo ngibyo ni kimwe mu byo baba bafitiye amatsiko cyane sati n'igice kugera saa kumi Adrien aza kuba akiri kuri platform avuga noneho ku ntego n'ingamba ntibyakunze ko ikipe ya Rayon Sport itwara igikombe cya shampiyona ntibyakunze ko itwara igikombe cy'amahoro mu bagabo yatwaye super coupe gusa ariko mu bagore ho byakunze mu mwaka tugiye kwinjiramo intego irabiyihe ingamba ziraza kuba izihe saa kumi n'ebyiri za nimugoroba nibwo umunsi wa kabiri w'amahugurwa umunsi wa kabiri w'uyu mwiherero uri buze kuba usojwe hanyuma saa mbiri abari hano bose bafata ifunguro baryame ku munsi w'ejo saa kumi n'ebyiri za mu gitondo abitabiriye uyu mwiherero bari bwongere bakore siporo nk'uko byari byakozwe uyu munsi ni ako ka cross k'ibirometero bitatu hanyuma gutangira inama ni saa mbiri n'igice aho kongera gusubukura gutangira umunsi wa gatatu w'umwiherero ni saa mbiri n'igice tuzatangira dusura urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 hano mu karere ka Nyanza turi muri mu mezi atatu yo kwibuka ku nshuro 30 urabizi Rayon Sport ijyana na gahunda bwite za leta hanyuma kandi saa yine kugera saa tanu turasura ingoro y'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ni intwari y'u Rwanda
akabari n'umuntu rwose wakundaga umupira wakundaga sport cyane ni ku munsi weje rero tuzaba dusura mise aho bita mu rukari satanu zuzuye hazaba ibiro ryo guhemba abakinnyi bitwaye neza kurusha abandi kwezi kwa kane yewe n'abakinnyi bitwaye neza kurusha abandi mu mwaka MVPs ubwo ni mu kicyo cy'abagabo ndetse no mu bagore yewe kandi ku isaha y'isa sita n'igice nibwo tuzafata lunch hanyuma dusoze saa munani nyuma ya saa sita nyuma yo gufata lunch azavugwa ijambo ry'ishimwe rizatangwa na perezida wa Rayon Sports asoza umwiherero w'iminsi itatu turimo hano mu karere ka Nyanza so ndumva rero byose bimpaye neza ndumva nagushimira rwose nzi niba ari ikindi wabo wibagiye kumbwira nkakureka nawe ukajya gukomeza gukurikira uyu mwiherero ibintu naba nibagiwe kukubwira ni uko Skol Lager ndiko irinda kuyinywa mu masaha y'amanywa kubera ko turi mu nama ariko ku kagoroba ndimo ndafatamo agakonje nkagafungura nkakarya ndakangurira umureyo wese muri weekend gukomeza kwimbera iyo nzoga kubera ko n'umufatanya ibikorwa wa reyo niba wabyibuze miliyoni 500 zirenga zitangwa n'uru ruganda buri mwaka kugira ngo ekipe ya Rayon Sports ibeho ni ikintu cy'ingenzi tubikore rero let's give back kuri uru ruganda tunywa akabyeri ka Skol Lager Ruben Ngabo reka ngushimire cyane ku kazi gakomeye cyane ukoze tubwira ibiri mu karere ka Nyanza uragusaba gukoresha internet ya Mango 4G yes ntucikwe n'aya mahirwe kuko ubu umukiriya mushya ari guhabwa gigabyte 10 zimara ukwezi ku buntu ikaze mwisi yabihebe muvuduko wa internet ntagereranywa kandi ihendutse kuruta izindi mu Rwanda Mango 4G ganisha bya Mango 4G rikwegereye uhabwe sim card ya 4G na gigabyte 10 za internet zimara ukwezi ku buntu I promotion iri gutangwa hose mu gihugu ikitonderwa I promotion ni y'abakiriya bashya ku murongo wa Mango 4G. Kumini bisobanuro, hamagara umurongo utishyurwa 2550 cyangwa usura urubuga rwa Mango 4G akadomo rwa Mango 4G. Truly 4G network. Yetena Mango.